Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abahe umugisha abarinde, Uhoraho Uwiteka Umwami Nyiringabo, Uwiteka Umwami Nyiringoma, Uwiteka Umwami Nyiribihe, abahe umugisha abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uhoraho Uwiteka usumba byose, ese ubifite imyuka byose, abahe umugisha, abarebe neza, abahe amahoro. Dukomeje ikiganiro bana b'Uhoraho kijyanye n'abamarayika bakuru, aribo abamarayika bagera ku icumi, ariko hakaba abandi babiri bari hejuru yabo, barimo umukuru muri bo bose witwa Metatron, agakurikirwa na Sandalphon cyangwa Sandalphon. Metatron akaba ari we le prince cyangwa igikomangoma cy'imbaraga z'umucyo zose zibaho, akaba ari nawe mumarayika mukuru utuyobora abandi bamarayika bakuru bose. Hakabaho n'undi mumarayika mukuru umwungirije witwa Sandalphon, akaba ari we le prince des elementaux cyangwa des elementales. Ya myuka yose nababwiye iba muri elema enye, ubutaka haba lenyome erenyumiti, mu mazi haba lesirene, lesonde erezondine, lesirirwa n'iyindi myinshi. Mu kirere haba resirifite, hanyuma mu muriro haba resalamandre le dragon. Iyo myuka Sandalphon arayitegeka. Nk'uko twabibonye, iyo ugiye kuvugisha abamarayika bakuru cyangwa n'abandi bamarayika basanzwe babandi twita bamarayika murinzi, biba byiza guhera kuri Metatron. Hanyuma nanone iyo ugiye gukoresha imbaraga ziva muri rezerema cyangwa za elemo, haba harimo imyuka yitwa rezeremanto cyangwa rezeremantare. Iyo myuka biba byiza kuyivugisha wabanje guhamagara marayika mukuru Metatron, hanyuma warangiza nanone ugakurikizaho by'umwihariko Sandalphon, kugira ngo Sandalphon agufashe muri contact yawe na rezerimentare. Ahangaha usangamo ikintu cya protocole cyiza cyane kirangwa n'ubwubahane, ntabwo ari nka za protocole zo muri politiki ziba zirimo amatiku no kureguzwanya n'ibiki byose by'imyanda bibaho ngaho, oya, ahubwo ni protocole yo kubahana. Ukabona buri mwuka urubaha mugenzi wawo, atari ukuvuga ngo uyu uri hejuru cyangwa uyu uri hasi, ntabwo bibayo. Ikindi cyiza kibamo ni uko iyo protocole uko uyubahiriza niko connaissance yawe du monde divin cyangwa se n'inzira yawe yo mu buryo bwo mu mwuka no kumenya energy de lumière ziba muri univers cyangwa imbaraga z'umucyo ziba mu isanzure bikorohera. Ahangaha ikindi navuga ni uko ni byiza kuri wowe kumva yuko la magie des anges yagufasha kurusha magie noire. Magie noire bavandimwe ntabwo ari ikintu, ni ukuvuga ngo uyihisemo ntabwo ukwiye kumucira urubanza. Nanone
kuko hariho abaza kwiga ikibi bagihisemo kugiye rero agihisemo mu byukuri aba yaciye inzira y'ibumoso icyo gihe niwe bireba ni nawe uzamenya uko azabyishyura kandi ntabwo bivuga nanone icyo kintu mujye mukimenya ntabwo bivuga yuko majinoire iba pratique cyangwa ikorwa ikanigwa n'abana b'umupiwoya n'abana uhoraho barayiga nanjye narayize icyo kintu kimenyekane nanjye narayize ariko sinikoresha ahubwo imfasha kumenya uko navura abatewe n'amarozi cyangwa abatewe n'abarozi bakora amajinoire ahangaha nongere mbisubiremo nibwo uburyo ushobora kumenya uko uvura umuntu baroze cyangwa bahemukiye bakoresheje ibitero byo muri majinoire bakoresheje rituel malefique rituel mbi z'umwijima z'imyuka mibi zo muri majinoire majinoire ukuyimenya byakabaye byiza kuko umenya le monde souterrain isi yo hasi na le monde astral uburyo ifasha abo ba magicien abo ba majinoire gusa hari ikintu nashimye hariho aba maje benshi nababonye i Buraya mu Bubiligi mu Bufaransa muri Hollande no muri za Pays-Bas zindi bize majinoire barayigera kure hariho nka maitre Sirius Lupusi wize na necromancy mu buryo bukomeye cyane ariko ntabwo ajya ayikoresha mu bintu bibi ubona yitegeka ubona zibyara imbuto hari abantu benshi bize majinoire bayigera kure cyane nompa kugira ngo bayikore atari kugira ngo bayikore ahubwo ari kugira ngo bajye babasha kurwana n'ibitero byayo ndetse bagafasha abantu babavura babarinda babasukura ibibi byayo iyi maji des anges ni maji nziza cyane kuko uba uri mu mbaraga z'ijuru niyo maji Yesu Kristo yakoraga n'izindi ntumwa kubera ko niyo mpamvu mwavuga mwajyaga kumva ukumva ijwi riravuze ngo uyu nguyu ni ibiki cyangwa mukumva ngo marayika kanda kandi aza kumureba ngo abamarayika ngo baraza ngo baramufasha ngo biki ibintu nk'ibyo ngibyo ariko nanone Yesu yari azi ni majinoire niyo mpamvu yahuraga n'abadayimoni akabasha kuvugana nabo bakamubwira n'amazina yabo nanone ahandi yagira hariya akabasha kuzura umuntu ntabwo wabasha kuzura umuntu kugira ngo muzi inshuro zose yazuye abantu ntabwo ushobora kuzura umuntu utazi necromancy donko yamaze y'ikivume gusa kuyimenya no kuyikora ni ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuyimenya ukaba watabara abantu ariko ntuyikore ukayikora juste utabara donko utabara umuntu wapfuye yishwe ahangaha ikintu nagira ngo mbabwire hari abantu bicwa bibwe basahuwe ikintu nagira ngo mukimenye cyangwa indi bantu bavuga ngo yeee ngo umunsi wari wageze ngo ndi ko ngo byari byanditse iyo ni betize matari iri hejuru cyane niba uvuga ko ariko byari byanditswe umwishe ntukwiye kumufunga kuko yakoze ibyanditse si byo se ikindi kandi niba uvuga yuko byari byaragenwe kuzaba nashaka yiyahure niyahura nta n'ikibi ari bube akoze kuko byari byaranditswe donko icyo gihe nta n'icyaha cyabaho kuko byose byaba byanditse nta n'igicumuro nta no gukiranirwa bikuvuga rero ngo ibiba byanditse ahangaha nibwo tuzabireba neza le destin le karma n'ibindi destin ni iki karma ni iki la mission de vie umukoro wakuzanye ni iki cyakuzanye gukora ni iki gutyo ubu ngubu abantu babasha gupratika neza ibyo tumaze kwiga bashobora kwikorera consultation spirituelle bitonze kandi bakayikora hari igihe nzagenda mfata kuri buri kiganiro nabigishije ikirimo mbereke uburyo ubikoresha muri consultation spirituelle kandi ukabasha kwibonera ibyawe isuzuma ryo mu buryo bw'umwuka ukabasha kumenya aho uhagaze uwo uriwe icyakuzanye
icyo uriho ubu ngubu ubushize icyo wari uriho gutyo gutyo icyo wakora kugira ngo ubeho neza n'ibindi n'ibindi muri Amerika tumaze kubona twabonye abamarayika tumaze kubona abamarayika batatu Ariyeli Barakiyeli na Gabriyeli tugiye gukurikizaho marayika mukuru witwa Jehudiyeli Jehudiyeli bivuga iki bivuga louange de Dieu gusingizwa k'Uhoraho ubwo ni mu giheburayo uyu nguyu ni we marayika mukuru ufatwa nka marayika wa ah cyangwa se ubugeni niba ariko nabyita kuko iremwa ry'ubugeni ryose aho riva rikagera burya ni uguhimbaza Uwiteka niko navuga kuko ikintu cyose kivuye mu bugeni cyerekana ubwenge Uhoraho yahaye umwana we hanyuma burya ni uburyo bwo kwerekana ubugari kwerekana uburebure kwerekana ubudahangarwa bwa data wa twese Uhoraho Jehudiyeli rero umunsi we cyangwa jour vibratoire ye ni kwa gatatu ukwezi kwe cyangwa mois vibratoire ni ukwezi kwa gatanu umubare we wa vibration ni gatanu ibara rye rya vibration ni le vert clair icyatsi icyatsi kigajutse se clair icyatsi gikeye fragrance vibratoire ze ni rose fraise na noyer byo ni ibiti bakoresha muri mu bihumura ndetse no muri za huile essentielle n'ububani pierre vibratoire ye ni agate ibuye rya agate twararibonye murabona uko y'amabuye twize noneho twayavanye kuri mwebwe tuyagejeje kuba marayika banyu babarinda kandi bakuru kandi tuyagejeje no kuba marayika twabonye n'abamarayika kandi niba tutarabona tuzabireba uburyo n'abamarayika 72 nabo buri mumarayika afite ibuye rye kandi buri mumarayika afite zaburiye hanyuma twabonye amabuye aha rero ibuye rye rya Jehudiyeli ni agate zaburi iye ni zaburi 145 ukayisoma muri bibiliya wihangana mu gicuku ijwi ntabwo riba rigenda neza umuntu aba avuye mu bushyuhe akajya hakonje abantu barindwa na Jehudiyeli ni bantu ki abantu barindwa na Jehudiyeli ni abantu bakunda kujya muri avantire y'ubuzima nta bintu byo guca imanza byinshi niba abantu bavuga bati burya kuryama birica turo dormire nui kuryama no kuryamira birica birangiza abo ni abo ngabo niko bateye bo ni uguhaguruka bakajya mu buzima bakabwijugunyamo hanyuma icyo babonye icyo bakoze bagikorana imbaraga ni abavantiriye mu bintu byose ariko ntabwo bakunda guca imanza mu bintu byinshi ni ba bantu banavuga bati ubuzima ni bugufi nta mpamvu yo kwicara nta n'impamvu yo kwistresa bitewe bavuga bati nta gihe cyo guta niyo mpamvu kuri bo abantu bagenda gakeya n'abantu batinda mu bintu babatera umujinya ntabwo bakunda kumvikana ikindi ariko nanone bagira amarangamutima menshi n'abantu bumva bagenzi babo nta n'uko bakoreshwa no kumva ibiri mu isanzure cyangwa intuisiyo gusa ahubwo bagira n'ubwenge bwinshi buri hejuru ni abantu bahora banyeganyega
bateka ibyo bwihariye ariko bajye bari espiègre ukuntu bagera n'utuntu tw'udushye ngo gutyo nubwo ari abantu bakunda nibazasakaye ibintu byose baranyeganyeza ariko ntabwo nanone bakunda ba bantu bakunda ikintu kimwe bakakizirikaho gusa uko bavuga bati niki cyatuma bora ncukura umwobo umwe kandi umurima ari wose urimo wacukuramo imyobo myinshi guhora ahantu hamwe no kubera iki nibantu rero banga ibintu byo kwifixa ahantu ngo bagumaho ngaho kuko bamera baba bumva bimeze nko kumira ahantu nyine bo bashaka impinduka mu bintu byose kuri bo rero za dogme na za jugement definitif bazishyira mu kabati ni ukuvuga ngo ibintu by'amahame no guca imanza ukavuga ngo uriya ni uyu nguyu pointre no ibyo ngibyo kuri bo ntabwo biho ni ba bantu tubona ko bari spirituel mu bucamake abantu baprotejwe na jehudiyeli mu kazi niho imbaraga zabo zigaragara cyane kuko bashobora gukora operasiyo nyinshi cyane zitandukanye mu gihe kimwe bakunda ibintu ariko mu buryo budakabije kandi bakunda gushaka ibisubizo ku bibazo mu buryo bufatika n'abantu bazi kuvuga kandi uko kubasha kuvuga kwabo bituma bajya mu nzira inyoye mu nzira y'ukuri ariko bagakunda kwifashisha abahanga mu bintu by'ubucuruzi kugira ngo babashe gukora business zabo babahanga mu by'ubucuruzi n'icungamutungo bakabafasha mu gutera imbere babashije kubiyegereza ni bo abantu bashobora kwiga mu buryo bufatika ku buryo bashobora kuba abantu bakomeye mu rwego rw'igihugu mu bintu bijyanye n'urukundo ku bantu barindwa na Jehudiyeli ntabwo ari abantu bakora utuntu dusanzwe tworoheje iyo bakiri batoya urukundo barwigaraguramo bifatika ariko nanone nubwo baba bagenda bahinduranya inshuti abakopi n'abakopine urumva abarindwa na Jehudiyeli harimo abahungu harimo n'abakobwa iyo bakiri batoya rero bakunda kurya ubuzima muri ibyo ngibyo bijyanye n'urukundo agakunda uyu ejo agakunda uyu ejo agakunda uyu ariko ibyo bintu bakunda kubikomerekeramo cyane ni ukuvuga ngo rwa rukundo rwo mu gihe cy'ubusore ejo yakunze uyu ejo undi nakunze uyu gutyo babikomerekeramo nyuma rero iyo bamaze gutera imbere mu buryo buri materiyeri bamaze kugira imitungo bamaze kugira gute nibwo bagira urushako ariko basa nk'abakerewe niba abantu iyo bamaze kugera agasiringi usanga bashaka bafite imyaka 40, 45, 50 aho ngaho rero niho urushako rufata intera ku bintu byose ndetse n'umwuga akaba yawureka akita ku muryango we ubwo kuri we ibintu byose birahagarara yite ku muryango aha rero niho amarangamutima yabo ineza yabo urukundo rwabo ku muryango ruba rwinshi cyane ni ibintu rero binatangaje ku buryo usanga mu gihe cyabo cyo gushaka cyangwa se mu gihe cyabo cy'imirimo ituma abantu tubaho muri domaine professionnelle ni ibintu bitangaza ko ujya kubona ukabona nk'aho yarageze mu bukungu agiye gufata indi ntera yo hejuru ukabona byose arabiretse avuga ati wenda ajyayo amafaranga nayo afite azantunga n'umuryango wanjye ibya bizinesi n'ibyo ukabona bivuyemo akajya kwita ku muryango we ukabona niyo bizinesi ahaye priorite mu bintu byose aha rero ni ukubera yuko baba babona basa nk'abakerewe yuko bakagombye kuba barashatse hakiri kare none bakababona ko ubuzima busigaye imbere ni butoya ku buryo batagomba kwita kuri bizinesi kurusha umuryango aha ngaha rero bituma bagira stabilite bagira umutekano nubwo baba barabayeho nk'imodoka yiruka nk'ikata yikaraga ariko bakunda kugira uburyo basaza batuje
abantu barindwa na Jehudieri ni abantu bakunda gusaza bandika ibitabo by'ubuzima bwabo ndetse bakora n'ubushakashatsi mu by'amateka ndetse no mu bintu by'ibisekuruza by'abantu mu bintu bifuza cyane bifuza kuzava ku isi bafite ibuye basize bashinze rizaba urwibutso rwabo rubaranga ko banyuze ku isi urumva ni ikintu cyiza cyane no kuvuga ngo bifuza kuba bagira igikorwa bakora gituma kizatuma ku isi babibuka iki ni ikintu cyiza bavandimwe ni ibintu biteye ubwoba kuza ku isi utagaragara ukagenda utamenyekanye ni ibintu mu by'ukuri bibi kubera ko ku isi buri wese akwiye niyo ugiye ku ishuri biba byiza ko uba mu icumi ba mbere niba utabaye uwa mbere nibura ni nabyo wakagombye guharanira niba utabaye uwa mbere uwa kabiri niba utabaye uwa kabiri n'ibikabya wenda ugere ube ku wa cumi ugarukiraho abantu bajya bibuka bati kanaka yari umuhanga mu buzima ufite ikintu ukoze bati dore hariya ni kanaka wabikoze igihe uzaba udahari bajye bakwibukira ku cyiza cyo ni ikintu cyiza cyane kuko niyo ugarutse mu bundi buzima ahangaha n'abahugera hari umuntu nzi wubakiye abantu ibitaro abo bantu bamwishyuriye amashuri isi yamaze guhunga muri za 59 hanyuma habura uburyo yiga kuko bahunze ari muri Kristu wa Inyanza hanyuma noneho abaturage baraterana bakajya bamwishyurira amashuri anarihirwa n'undi muntu w'umutware wasigaye amaze gukura aza kwibuka aba baturage yagize ubuzima bwiza abubakira ibitaro uwo muntu nyuma yaje kwitahira nk'uko abandi bose bataba agasubira mu rugo ava mu buzima ariko ubungubu yarongeye aravuka ubungubu afite imyaka nk'itanu ndahamya ko azakura akamenya ibyo uwitwa sekuru yakoze kandi ari we wabikoze icyo ni cyo bita reincarnation donc ineza yasize akoze agiye kuyisanga ari umwuzukuru wa wa wundi yari we mu buryoherwe muri domaine rero z'ubuzima mu bintu bitandukanye by'ubuzima Jehudieri ibyo ibintu biri prioritaire afasha n'umuntu ni ibihe ushaka ko akwingingira uhoraho ahangaha iyo ari ikintu specific gikomeye cyane uri musaba ahangaha tuzareba ibintu bikomeye cyane ushobora gusaba ukifashisha marayika ntumbwire ngo ngiye gusaba amafaranga ngo yikwishyura inzu ngo none ngo nagira ngo mbwire Jehudieri mbwirire uhoraho ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo ngibyo aha ni ibintu bijyanye n'ubuzima ni ibintu bijyanye na karuma yawe ni ibintu bijyanye n'ubugingo na roho ushaka guhabwa impano cyangwa uzisabira undi impano ahangaha navuga wenda guhanura kugira gute guhabwa impano y'ibitangaza ibyo Jehudieri abigufashamo guhamagara nanone ariko amahirwe mu kazi ibyo ngibyo byo ubimusaba we directement ushaka kubonana n'umuntu uyoboye nk'uruganda runaka cyangwa business runaka warabuze audience abigufashamo ushaka gushyira imishinga yawe mu buryo no mu bikorwa abigufashamo ushaka kugaragara neza no gukundwa n'abantu kugira ngo ubone uko babyazamo umusaruro nabyo ushaka kumenya umuziki mu buryo bw'umwihariko ibyo byose yabigufashamo reka turebe rero invocation antique ya Jehudieri
nababwira yuko iteka mbere yo gukora invocation ya marayika mukuru wari we wese ni ibintu byiza ko ubanza gutuza ugafata nk'iminota itatu itanu ukabanza ugatuza ukahumeka neza ukamera nk'ugiye kujya muri concentration na meditation hanyuma noneho ugafata umwanya wawe ukavuga iyi invocation igira iti Alors, Jehudiel Sanctissimi Missioni Coveri, Alors, Jehudiel Epistratos Adoponomos, Alors, Jehudiel Angeli Coronatu, Coronati Verissimi. Rero nabasobanuriye yuko usibye iyi invocation nuko baba wayivuga gusa ushobora kwandika aya magambo muraza kubona mu kiganiro ushobora gufata aya magambo ukayandika kuri parchemin warangiza ugashaka umuntu uzi uri mu nzira nziza akayasabira umugisha cyangwa akayaha umugisha nk'umuntu w'umupadiri uri mu abapadiri burya bagira icyo kintu cyo gusaza cyo kugira umugisha gusabira umugisha amazi cyangwa nka parchemin nk'iyi ngiyi hanyuma ukajya uyigendana mu mufuka ni ibintu byiza cyane cyangwa se ukayishyira akantu ku kantu uzajya wambara sinzi uko wabikora ariko bidafasha ahangaha twari tubonye rero marayika mukuru witwa Jehudiel ubwo babaye aba marayika bakuru bane twabonye Ariel Barakiyeli Gabriyeli tubonye na Jehudiel tugiye kwirebera marayika mukuru witwa Mebayel Mebayel arahari tukamureba tukumva icyo atubwira imiterere ye icyo atumarira izina Mebayel risobanura iki Mebayel mu giheburayo bivuga crainte de Dieu igitinyiro cy'uwiteka ajye ntabwo mvuga ngo gutinya uwiteka kumutinya utinya iso ute uramwubaha ukamenya ko afite igitinyiro ariko nka so ntabwo ugomba kumutinya nko gutinya intare cyangwa utinya impyisi n'insibika n'impimbi z'isi oya uyu mumarayika nagira ngo mbabwire yuko mumve neza ni umumarayika urimbura uyu ni marayika urimbura c'est un ange irredoutable mu bimenye uyu ni marayika w'umurimbuzi uyu ni marayika wikore wakoreshejwe muri cya gihe cyo cy'abayisraheli kuva mu Misiri uyu niwe waciye hejuru y'inzu z'abanyamisiri atwara ubugingo bw'abana b'imfura bo mu Misiri hanyuma akaza kutarimbura iz'abayahudi kubera nyine bari bijije pasika nuko ngo akagenda rero yica abana bari bavutse b'abahungu bose ahangaha arimo question de croyance bavandimwe ahangaha mbabwiye yuko uyu mumarayika hano muri kurimbura sasa c'est vrai icyo ni kimwe kandi ni ukuri hanyuma noneho kubera yuko munyumve neza ibi bintu mbyiga nari nkiri umugatolika muri icyo gihe nabyigaga nkiri umugatolika imyemerere yanjye yari iyo muri gatolika muri izo croyance limitante yababwiye ko gatolika ariyo navukiyemo mu kinyarwanda mfite n'ibindi navukiyemo byinshi sasa urumva ibyo mvuze ni ibintu bijyanye n'imyemerere nari ifite icyo gihe kuko niko nabyanditse niko nabibitse ariko aho muri kumenya ukuri icyo nababwira kuri uyu mumarayika ni iki bavandimwe
icyaha ni gatozi tukemeranywe ko icyo kintu ari ukuri. Sasa niba unyumvire dukore ka analize gatoya. Hari umwami witwa Farawo. Farawo yari umwami wa Egiputa. Hanyuma Farawo biranditse ngo nyineka Farawo icyo nakwimikiye ni ukugira ngo nzakugaragarizeho imbaraga zanjye. Donc hari umwami wari wibereye hariya araza arimikwa kugira ngo bamukinireho bamwerekanire imbaraga zabo ngo Uwiteka wabikoze. Byo ntabwo ibyo. Hanyuma biranditse nanone ngo nzanangira umutima wa Farawo yo kubarekura ngo mugende. Sasa munyumvire iyo manipulation. Hari umuntu ndakeka ngaha ngira ngo yaba ari mwe kuko ntiwafata umwana wawe ngo umukindireho gutyo. Wafata umwana wawe ugategura kumugaragarizaho imbaraga zawe hanyuma ukanangira umutima we ibyo urangiza ukajya umutumaho kandi mu baturage bikagaragara ko yanze kandi ari we wanangiye umutima we. Hanyuma kandi ukohereza ibyago cumi muri abo baturage, abaturage bikabagiraho ingaruka, ibikeri bikabatera, inda zikabatera, amazi agahinduka amaraso, hererere bikarangira bafushije n'abana babo b'imfura. Ubwo rotiweri ninde, umugome ninde? Ariko ngo kuko abayisraeli ngo bari bijihije pasika basize amaraso ku nkomanizo z'inzugi ngo ntabwo ngo yabakozeho. Iyi histoire ya exode y'imuka Misiri ni arishifo mu bimenye. Iki ni ikintu cyashyizwe muri Bibiliya kugira ngo abayisraeli bagire donc bakapare cyangwa biherereho iyo mana ivugwa cyangwa yigishwa muri Bibiliya. Icyo kintu mukimenye ngewe niko naje kugisobanukirwa. Muzakora ubushakashatsi Uhoraho azabayobore. Simbabwiye ngo mubyemere ku mbaraga cyangwa ngo ni mubyemere ngo bikingwe bike, ariko iyi ni analyse buri wese yagakwiye gukora. Hariho ngo Imana ifite imbaraga yashyize uwitwa Farawo hariya. Biranditse ngo erega Farawo icyo nakwimikiye kugira ngo nzakugaragarizeho imbaraga zanjye. Ibwiye Mose iti nzanangira umutima we kandi irangije imutumyeho kandi yamunangiye. Irangije yohereza ibihano irimo iramuhana kandi ariyo yamunangiye. Mukwiye kumva ngo icyo kintu ni igiki. Irarangije abaturage ba Misiri bakubitiwe muri icyo kintu, boherejwe ibyago icumi bibagiraho ingaruka kandi uwabanangiye niwe wohereza na bya bintu. Iyo manipulation, iyi ni Imana iri politiki, ni Imana imeze nka ba bandi bo kwa Kayizari. Iyi ngiyi ntayo nzi, nta nubwo nifuza kuzongera kuyibwirwa cyangwa no kuyimenya kuko irenze ibyo twumvishe by'interahamwe n'abasederi n'abandi bicanyi babayeho mbere yaho cyangwa se n'abariho n'abazabaho nyuma. Gusa ikintu nzi, uyu mumarayika ni umurimbuzi mu buhe buryo. Uyu mumarayika iyo icyo bita karma collective, iyo karma y'abantu benshi cyari n'imwe bagize uruhare mu bintu runaka igeze, aba ahari kugira ngo bishyure. Ni ukuvuga ngo bavandimwe, cya gihe abantu bishyira hamwe bakica abandi ari benshi, igihe cyo kugira ngo bizabagaruke, uyu mumarayika aba ahari kuko nabo bagomba kwicwa nk'uko bishe. Iyo ni karuma. Imbaraga z'uyu mumarayika zirwanya ikibi, zirwanya ikibi kandi zisenya, zirimbura
ikintu cyose mu buryo nacyo cyakoze. Niba warishe imbaraga ze ziraza, ububasha bwe buraza, nawe uri uzicwa bifatika. Niba wararimbuye abantu, nawe uzarimburwa mu buryo uri burimbuye abantu n'umuryango wabo wose. Urabanza utangire ubone abawe barimburwa, ureba nawe urimbuke. Ni ukuvuga ngo we arwanya imbaraga z'ikibi mu mbaraga zo kurimbura. Nta mikino. Mebayer niwe anje exterminateur, c'était un arcange redoutable. Tuzareba n'ibindi gutyo, twikomereze. Ariko ibyo ngibyo kugira ngo mubitekerezeho namwe mubyumve. Umunsi we wa vibration ni kwa gatandatu. Ukwezi kwe kwa vibration zo hejuru ni décembre, ukwezi kwa kwa 12. Umubare we wa vibration ni 8. Ibara rye ni umuhondo. Fragrance vibratoire ze ni chypre, tamare na buro. Ibyo biti ibuye rye rya vibration ryo hejuru ni citrine, hanyuma zaburi ye ni zaburi ya 87. Abantu, imiterere y'abantu barindwa na Mebayeri. Abantu barindwa na Mebayeri ni abantu bagira amaraso akonje. Donc navuga sans froid, nicyo nshatse kuvuga. Ni abantu barebana ibintu kubyitegereza kandi batuje. Ntabwo ibintu ntabwo bahubuka. Ni abantu bari lucide, ni abantu bari intègre, ibyo bakora byose babikora babirimo neza. Aba ni abantu batajya bahubuzwa n'ibihubuka bigenda bigira gute. Ntabwo ntibakangwa n'ibihubuka, ntibirukanka mu byirukanka, ntibagira. Ni abantu baba bahagaze bafite impagarike mu byo bakora. Kuri bo ukuri niko kwa ngombwa, utagusigize cyangwa ngo gusigirize. Wanavuga yuko ndetse bajye bijyaho bakaba abaja b'ukuri kwabo, nibyo bemera. Kuri bo nibyo byangombwa, ibindi ntacyo bibabwije. Ikindi nanone, bahorana ijisho ryerekeje ku ntego zabo bashaka kugeraho. Ntabwo bagaragara kuri bagenzi babo nk'abantu bafite imikino. Oya, kuri bo icyangombwa ni ibintu bigiye mu mujyo, ni umurimo, ni discipline. Bya bindi bya convivialité, twabatumiye muze muri mikuru twishimishe, cyangwa ibintu bya diplomasi, ibyo ngibyo ntabwo ari byabo. Jyana amanjwe hirya, ibyo ngibyo ntabwo babyumva. Ni abantu bazi kwigisha mu rwego rwo hejuru, kuko ubwenge baba bafite bumva babutanga. Niba abantu bashobora gufata ikintu cyananiye abantu kukigisha, we akakigisha akabishobora, akabisobanura neza cyane. Ibyo abantu barindwa na Mebayeri bakunda gushobora, ni abantu bagira impano mu bintu by'ubushakashatsi, bikora kuri recherche fondamentale, cyangwa tukuvuga za siyanse, arkeoloji, speleoloji, medicine, inyandiko. Nuko mu bintu byose aho bagiye, aho bagannye muri ibyo ngibyo, bagira ubushobozi bwo kumva ibintu, bwo kubisobanura, n'uburyo bwo kuba mu isi bakurikije ibyo bazi. Mu bantu bazwi eh,
bari bari ba bari bafite Mebayeli nk'umurinzi wabo mukuru nk'amarayika mukuru tukavuga nkuri ya celebre pasteli ya wahingiri ya sitiru y'ipasteli n'ibiri y'ipasteli yaje guhinduka ini kuko ubu nibo bakora ibyica abantu bibamara hari umudecrypteur des hiéroglyphes égyptiens witwa Champollion uyu ni umwe mu bahanga babasha gusobanura ziriya nyandiko z'ibanga zikomeye cyane ziri mu rurimi rwitwa hiéroglyphe cyo mu Misiri hanyuma hari uwitwa Louis Braille uyu niwe wahimbye inyandiko y'abatabona hari umucuranzi umuririmbyi ukomeye cyane wabayeho witwa Elvis Presley muramuzi niwe mwami wa Rock and Roll hari Max na systeme communautaire Karl Marx muramuzi ariko nimwibwira yuko abarindwa na Mebayeli bose baba bazwi oya buri wese muri bo akunda kwibonera umwanya we ku isi mu nzira yagennye hanyuma bagakora n'umurimo wo kugira ngo batunge ababakomokaho nanone ntabwo bakunda kwishyira hejuru ngo bamenyekane oya nuko ahubwo ibyo bakora nibyo bituma bamenyekana ubundi iyo batayoboye ibyo ntacyo bibabwiye ntabwo bashakisha icyo nakwita lagroire ntabwo bashakisha gushyirwa hejuru imirimo ikomeye ngo bitwe abakomeye n'ibikiboya icyangombwa kuri bo ni uko bagira icyo bagezaho abantu mu gutera imbere mu buryo bw'imitekerereze kandi uko bavunika nibwo niko bumva muri bo babayeho neza bakavunika abandi bakaryama ntibaryame bagakora cyane ugasanga afite ibintu bitanu akora bitandukanye kandi ukabona biramushimishije kubaho avunika ahora ameze nk'ingoroji yashinga abaye nibwo ubuzima bwe mu bijyanye n'urukundo abantu barindwa na Mebayeli ni abantu bashakisha ukuri kuri hejuru y'ukuri ibyo batekereza babibika muri bo n'abantu bagenda bucece bifitiye ibanga batakunda kwiyandarika ariko bakagira n'imbaraga kandi bagakunda bikaze cyane kuri bo niba bagiye mu rukundo uramuha urukundo byose urabimuha cyangwa se ujyane solo tu ou rien c'est le tout mu rukundo uraterura umuhe byose byuzuye mu rukundo cyangwa se niba n'umutuntu twatuntu tw'amacenga twajemo usanga abantu arimo abara undi amubara amubara n'uburyarya n'iki no kwiyumva mu bwenge ibyo arakureba akamenya uburi we ubwo abivamo na kera utanabizi kuri bo rero urukundo ni isoko y'ibyo ahora yibaza atinya ko yahora akomereka ahangaha kugira ngo abeho nkuko abishaka neza bimusaba gusa nkuva mu kantu yari yibereyemo hanyuma akegera abandi akabegera aseta ibirenge avuga ati aba ngaba uyu sazi gukunda ese ubu ndamuha urukundo ararumirita ese njyewe urukundo rwe ndarumirita ndarukwiye mu rukundo bagenda gahoro ntibakunda ibintu byo kubakomeretsa ntibakunda umuntu uzana imibare mu rukundo n'uburyarya nk'iby'iki gihe byateye oya siko bameze ndagasome no kukwereka na kaji nanone rero ku bijyanye n'ubuzima bw'abantu babiri mu rukundo ukuntu babibara n'ibintu biteye ukwabyo niba abantu bazi gukora ibikwiye bagakundwa mu rukundo ariko nanone nyuma ugasanga babizanyemo ikintu kimeze nk'umujinya n'amahane cyane cyane
iyo babona urukundo bahaye umukunzi ataruha agaciro. Ikindi niba mukundana ntabwo ashaka yuko umufataho nka sanksi cyangwa se nka cya nk'umusundwe ngo umubuze kunyeganyega. Oya, nimukundane, nimwubahane, ariko wishaka kumwurira, wishaka kumumenyera, wishaka kwiha uburenganzira burenze kamere ngo nuko mukundana. Oya, ibyo ntabwo abikunda. Urukundo ni ukubahana, ni ukumuha byose cyangwa ugatwara ibyawe. Aho iyo minyerero n'imiki byose uba waramenyereye gucamo mu buzima, ubara abagabo, ubara abagore, ibyo ntabwo abikunda. Ikintu bakunda cya mbere ni fidelite, ni ubudahemuka mu rukundo, ubudahemuka bwuzuye, ku buryo akenshi abo bakundana nabo baravuga bati wapi, uyu muntu ntabwo nadashobokana nawe, ndamutse muhemukiye byaba birebire cyane, ugasanga ahubwo arabakuye bagakize bugeri bagahunga. Domaine prioritaire za Mibayel ushobora kumwiyambarizamo igihe imitego y'abadayimoni n'imbaraga z'umwijima zakurenze, iyo mitego ugira ngo byo byose bishyirwe hasi, hamagara Mibayel. Icyo ni kimwe, imbaraga z'abadayimoni n'imbaraga z'umwijima zose kuba bitejwe na baba majenwari baguhagurukiye. Kwirukana abanzi bagaragara n'abatagaragara, ngo harimo aba bantu n'aba binarici na tanasi, abari mu bantu ndetse no mu majini no mu mashitani no mu ushaka gusenya imbaraga za majenwari cyangwa z'amarozi, muhamagare. Ushaka kwegizorisiza les esprits succubes na za infestation, ya myuka itera abagabo ikabasambanya, ya myuka itera n'abagore, incubes et succubes. Ushaka kwirukana mu muntu Mibayel arahari, ukabanza ukareba provenance y'iyo myuka yaturutse yaje ite, ubundi wasanga ari yateyunganyije, muhamagare ubundi urebe ukuntu abigenza. Hariho n'ukuntu agufasha kugira ngo abanzi babe bakumve, bakabakwanga ariko ukavuga uti Mibayel ndagiye, ibyo mbabwira babyumve, ukagenda ukabibabwira bakabyemera, mugasinya, mwamara kugenda batari kumuva n'umuheto yaturoze yatugize ati, bagasigara barwana. kera cyane muri za 2009 2010 nigeze kuba ndi ahantu nicaye mu ishyamba ryanjye, noneho mbona abantu b'abasore baramanutse n'imbwa zabo zigera mu icumi, imbere yanjye hari ikibaya nari hariya za mukarange ahantu bita Nyarugarama, ahantu hari ishyamba ryacu. Noneho imbere ureba aho bita Gikayana mburabuturo, hasi harimo ikibaya cyitwa Nyarugarama, ahantu babumbiraga amatafari n'ibiki. Noneho abo bana b'abasore bamanukana imbwa bajya guhiga inkwavu, bavumbura urukwavu. Mu minsi nabayeho muri buno buzima, mu minsi ndiho muri buno buzima, uwo munsi waranshimishije cyane, waranshimishije cyane kuko warimo ubuhanuzi kuri jyewe, kandi narabibonye byarasohoye. Imbwa zarahunahunye, zirahunahuna, agakwavu karasimbuka kava mu mwobo kajya mu wundi, bajya kuwuhinga. Bagiye kuwuhinga imbwa zijya ku mwobo ziratega. Nuko muri njyewe ijwi riravuga ngo ruriya rukwavu imbwa nizirufata umenye ko uzagwa mu bihe bibi urimo, kandi ruriya rukwavu niruzicika umenye ko uzasohoka mu bihe bibi urimo. Nuko ndavuga okay, nirufatwa bwo nyine mbigwemo zagaruka mbe, kandi ni niruzicika ni byiza ndaba nkize, ariko imbwa nizirufata nabwo ubwo karabakambayeho ndataha nzagaruka. Urukwavu rugira rutya imbwa zimeze gutya zitanyeganyega,
ariko rwasohotsemo mu buryo bunyarutse cyane ku buryo rwaciye hagati y'imbwa eshatu ahubwo zishingana amenyo urukwavu rukajya ruva hagaha rukirambura imbwa zari zararwirukankanye rukagenda rukagera hano hafi ya gereza ya Nsinda hirya aho bita ku Rutindo rukongera rukagaruka ruzica hagati abamwe bategeye mu nzira bakubita inkoni abandi batera amabuye abandi bagera bateye imbwa zakwiye ibihuru urukwavu rukagenda rukagera hirya ku Rutindo rukagaruka rukaza hafi aho ngaho yaho twari turi musembra buturo neza aho umusaza Nyagatoma yari atuye harya haruguru uzamuka imbura buturo nuko twabuze tubiganira n'umusaza Nyagatoma atari yatabaruka Nyagatoma wahari ako kabije nuko noneho rero urukwavu rurakomeza rurazikinisha rurazikinisha rurangije rwaje kubura numbaze ngo rwaburiye heshe rwinjiye mu gihuru imbwa zirarushaka zirarubura zirangije zirahindukira ziraryana hagati yazo ziraryana ku buryo ba nyirazo baje bazahukamo n'inkoni barakubita noneho sinzi uwakubise imbwa itariye arayikomeretsa hanyuma nabo ubwabo bararwana ubwo ni ubuhanuzi dukomeze ushobora gusaba ushobora gusaba mebayer na none iyo imyuka yabavuye mu mubiri iguteye hari abantu bakora necromancy tukakantu ndagira ngo nako nkavugeho babasha gukangura imibiri y'abapfuye bakayibaza amagambo runaka n'ibiki biriya hariya mu gisakano mu gisaka migongo biriya hari abahaga babyo hariya za nyamugari ku rusozi abahaka cyane bari hari akankobwa bakora gahunda n'abanekoma bakomeye cyane ku bintu byo kuvugisha abapfuye no kubahingisha no kubakoresha mu ntoki n'injoro bo babasha kugira nabo bita amadakoyiti donc bashobora gufata umuntu bakamuroga mwese mu rugo mukabona yapfuye hanyuma mukajya kumushyingura n'injoro bakaza bakamutwara ari muzima rwose akajya mu iwabo mu rugo akibera umukozi wabo batazajya bahemba uzajya urya ibyatsi nk'inka najya no kwituma agatama se nk'inka bakamukoresha igihe cyagira bashaka bakamurya cyangwa nuko ibyo ngibyo hariya birahaba abagize nuko hari igihe rero abanekoroma bafata imyuka itarabashije kwambuka amahoro bakayikoherezaho bakayikoresha ni kimwe mu bintu bibi bikomeye abanekoroma bajya bakora rero uyu marayika Mebayer ushobora kumwiyambaza kugira ngo nk'imyuka y'abapfuye bakoherereza igende ni ahangaha noneho ujya ubona nk'umuntu avuga ati mbonye papa mbonye sogokuru arimo arambwira ngo ninze tugende n'ibiki haba hari umuntu ubiri inyuma urimo kuyohereza kugira ngo yice wa muntu akenshi twebwe mu banyarwanda usanga bikunda gukunda ibintu mu masambu ubutindi butamenya uko bumeze ariko ntabwo biba bikwiye aha rero Mebayer buramuhamagara ukamwitabaza iyo myuka y'abapfuye ikagenda akayirukana hari invocation antique ya Mebayer invocation antique ya Mebayer ni urafata umwanya utuze muri wowe nurangiza uyisome iragira iti Awor Mebayel Israel Nathanel Awor Mebayel Selafim Ataturim Awor Mebayel Imeron Didaskalon Teon niyo ngiyo ahangaha iyo umaze kwivuga ngo aba ari aho ngaho hanyuma ukamubwira ibyawe ushobora kwandika amagambo ya invocation antique ya Mebayer kuri parishemen warangiza ukajya uyagenda n'aba wayahesheje umugisha nuko mba nabisubiyemo uwo yari Mebayer
c'est l'ange exterminateur, nkuko yitwa ariko arimbura abamaze kwirimbura mu bikorwa byabo. S'il vous plaît, icyo kintu tujye tucyumvikanaho neza. Ikindi kintu ndagira ngo mumenye ko abamarayika bakuru bagira imbaraga z'umurengera. Ntabwo ari byiza ko mpamagara kenye cy'uko biboneye kose mu bintu byose ubonye by'ubuzima byari byo byose. Hari byinshi wowe ushobora gukora utiriwe utabaza, utiriwe utaka, utiriwe uvuze yabahanda, ariko hari n'ibindi biza ari simusega bigushaka, bishaka n'ubuzima bwawe na roho yawe n'ubugingo bwawe. Ibyo ngibyo ubukwiye kwiyambaza aba bamarayika. Ni imwe mu mpamvu zatumye Uhoraho abashyira hafi yacu kugira ngo baturinde, kugira ngo badutabare. Nta rugo rwuzuye rutagira abakozi, bamwe bakita ku bana, abandi bakita ku yindi mirimo, ariko abana baba bafite ababitaho by'umwihariko. Rero ni muri iyo nzira n'ibindi biba birimo. Ikiganiro cyacu rero kigarukiye aha ngaha kuri aba bamarayika, ikibi bikurikire mbonari bamwe n'abandi. Uhoraho abahe umugisha abarinde.